Hey foodies, muri video reka mbere ku kuntu nateguye iyi breakfast iryoshye, isa neza, itagoye kuyiteka kandi ihendutse. Wowe ikintu usabwa ni ukureba iyi video kuva itangiye kugeza irangiye, ukareba ukuntu nayiteguye. Nanone niba utarakora subscribe, ma subscribe aho hasi, tuze twigana guteka neza kandi vuba. Utangira uhata ibirayi, gusa biba byiza iyo wabanje kubyoza. Urabona ko mba nabanje kubyoza, nibwo biba bifite isuku, kuko kwa kundi ubihata bitogeje biba bifite umwanda wa danger, ku buryo urangiza no kugihata cyanduye, kandi ntabwo wakwizera ko amazi uri bubyozemo nyuma ari bukureho umwanda wose. Hano ngaha rero mbanza kubyoza, nkabona kubihata. Hano nkabikata. Uri kubona ko nagiye mbikatamo udushape tumeze nka cube, gusa wowe ubikatamo size ntoya, uko zaba zimeze kose pfa kuba ari ntoya nka gutya nabikoze. Narangije kubikata maze mbishyira ku ruhande. Ubwo ni mu kintu gisa neza icyo ari cyo cyose nyine wowe wakoresha, upfa kubikatira mu kintu gisa neza. Urabizi, ikintu dushyira imbere hano ni isuku. Maze mfata amazi angana gutyo nyine aringaniye, si ngombwa ibipimo, maze nshyiramo umunyu mukeya, nshyiramo na bya birayi. Hano tugiye kubibiza, gusa ubibiza nk'iminota 5 yonyine, 5 cyangwa 10. Tuba dukeneye ko byorohamo gake ariko ntibishye, kuko ubiretse bigashya nyine ubwo byapfa, ntago wabona résultat nk'iriya natetse nyine. Hano ngaha ni nka nyuma y'iminota nk'8, kuko ibi birayi byari bikomeye. Nabibije nk'iminota 8, maze mbikuraho nka gutyo nyine. Ugenda ubikuramo n'ilouche nk'iyi y'ifiriti, cyangwa se ukaminina aya mazi ukayakuramo. Uburyo bwose wakoresha nta kibazo. Ku ruhande ubwo nari mfite ipanu, nashyizeho amavuta gutyo aringaniye. Ushyiraho amavuta ajya kuba menshi, apana nk'aya yo gukarangisha imboga, kuko tuba dukeneye ko ibi birayi tubiteka muri ya mavuta inyuma bigasa nk'ibikomera, ariko ntabwo dushyiramo amavuta menshi nyine nk'ayo kubifiritiza, nk'ayo gutekamo ifiriti, wapi. Ni amavuta ajya kuba menshi ariko nanone make, nka gutya nyine nabikoze. Ukagenda uvanga. Hano njye navangaga gutya, ngenda nshyiramo n'ibirungo. Hano nahereye kuri paprika. Urashyiramo paprika akayiko gatoya gutyo, maze ukavanga. Mbo ibirungo nanone ushyiramo ibipimo bitewe n'ingano y'ibiryo uri guteka, gusa hano nakoresheje akayiko gatoya, nkavanga kwa kundi. Nanone shyiramo umunyu. Hano umunyu wo nashyizemo ni mukeya, kuko no mu birayi tubibiza twari twashyizemo akandi kunyu gakeya. Mbo mu birayi mbere tubibiza ntabwo ari ngombwa kubanzamo umunyu, gusa njye nkubanzamo kugira ngo use nk'ukora cyane kurusha uko uri inyuma. Gusa ndakomeza mvanga bya birayi. Hano nshyiramo black pepper. Black pepper utayifite washyiramo akandi gasenda gakeya ko gutuma nyine hazamo akantu k'agaspice ukuntu, gusa black pepper niyo nziza kuko yo igira n'impumuro itandukanye. Hano byari byahiye, ntabwo bigoye, ubikaranga gutya nk'iminota 10 nyine kuriya, ugenda unashyiramo biriya birungo byo gushyiramo, hanyuma nkabishyira ku ruhande. Urabona ko bisa neza pe, bisa neza kandi ntabwo bigoye kubiteka. Ku ruhande turahita twifatira amagi. Nakoresheje amagi ane, amajyane, maze nshyiramo umunyu mukeya nka gutyo, ndawuvanga nyine. Tuba dukeneye kuvangamo umunyu na ya magi, tukayakubita nka gutya kugeza byivanze neza. Ku ruhande urafata ipanu, ushyireho amavuta ajya kuba make nka gutya. Nimara gufata ubushyuhe, ubone ushyireho ya magi. Nubona atangiye gufatana, ugenda uyavanga nyine nka gutya nagiye mbikora. Hano wakoresha akamamiyo cyangwa se ugakoresha ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ariko ukirinda kuvangisha icyuma, kuko iyo uvangishije ikintu cy'icyuma kigenda gikobora hasi, kigafata uduce tumwe mu tw'isafuriya cyangwa ipanu uri gutekeraho, tukivanga mu biryo. Urumva nyine byaba ibibazo. Hanyuma nabivanze, nshyiramo black pepper. Hano urumva amagi twayavanganye umunyu, ikintu uri bushyiremo hano ni aka black pepper, cyangwa se utagafite washyiramo agasenda gake nyine. Mba ndi kugira ngo bigire agaspice ukuntu, gusa byaba byiza ushyizemo black pepper, inatuma nyine bihita bihumura neza. Nanone ndayavanga, gusa hano urabona ko nagendaga nyavanga ngerageza kuyacagagura, ni ukuvuga ngo ncagaguramo uduce twinshi kugira ngo bize koroha mu gihe turi kuyarya cyangwa se kubyarura nyine. Ntabwo tuba dushaka umureti, niyo mpamvu mba nagiye mbikora gutya. Nyuma yo kubiteka nk'iminota 15, urahita ubyarura. Urakubona ko nabiteguye bisa neza, byari biryoshye, biteye appétit kabisa, bya biryohisha wumva amazi yuzuye akanwa ukeneye kubirya. Niba utarakora subscribe, ukora subscribe, tuzajye twigana guteka nyine, nkwigisha utuntu nk'utu tw'ubwenge. Niba ushaka kumenya guteka, jya mu mavideo yandi nakoze, ugende urebemo, harimo idea nyinshi nyine wagerageza ukazajya wirira neza kandi bitakugoye. Mugire ibihe byiza, turi kumwe.